Făcegu-te, papa! Neze! Să pe papa cu ce tragi! Da, că zi fit! Acu s-a dat ghici geman! Acu rucu de acol! Cum zi săra, că zi îngir? Ce zi ca ce ce un zad tung! At this moment he knew. Ce mă bătură? Ce mă bătură, nici să vă aram de îngă, banderi! Da, abijons! Acu rucu de acol, că au de acol! Ce anără? Unu janye unu janya an jo karakas harakazi yes ku kagaje ndrangije gicucu kwete ku gari subwo tugiye kuhareba iki yandikisha mu bantu bakora amatarasi eh uzi ko ari byo twagiye aho Bite. Ashakana kagufika gira amagambo wajeceke kasha wanzirondo. Katambwira wa mukuru. Wandangiye handu kagari hano. Ufita ngahe? Amashize. Amafaranga. Yiki se nanone? Yo kukurangira. At this moment he knew. Shane mugende niyo. Ntabwo mburi uhandangira. Wo batesha umutwe nkibaba. Eh, sha mu byihore ntabwo buri umuntu ndangira mu byihore rasha. Tarabuze munsi na namakoma. Ngiye. Meza bite saho? Meza fresh. Ndi kujya ku kagari. Nange ngiye tugereneye. Ngiye kureba iki? Nange itangaza ngo bari kwandika bajye gukora matrasi. Eh, tugende nange niho ndi kujya ni byo ngiye. Batize hano bantura shabatize pe Nago twaje mu rushono y'abahanzi wowe vaga ku murongo vuba Jay Polly supu supu amaji de black ingo firoshize hano umeze ne vaho twaje mu bantu kwandikisha ku matarasi vaho ngaho vaho mu murongo vuba vaho shawowe pitenyuza namo n'umurongo no kuri wowe tarana kwandika wovuyemo ari kwenyira matarasi watuje mane nange nje ngoma akantu bro Tuza tuza we ndaje nange naje nahageze nkubizi muri muzika byaranze bro byaranze ariko nahageze we tuza nahageze At this moment he knew Amaye awo se bari kuza mu mwo Amaye Na muri mo ariko sha ngambo nyagamo Ngegere nyuma cyane kose se mwira gice. Umuntu azaje zinduka mufumbase abagore banyu. Ntawe mwe. Inzira. Aho munda. Urahazi wowe. Kana no masafura urukuyote. This moment he knew. Moment he knew. Oh, nang, oh, nani, so.
gusa nawe narimeneye areba mwisheshe baba narimeneye mutazana ijo ni rya turitse bro undi muntu okay mutoza mutoza tuvugane wa mbere naze ndakabura hano vuba Nana gusibye famu famu nana gusibye famu kakazi ngomba kugenda cyane nana gusibye wa kabiri at this moment he knew ekurana ekurana tre ekurana tre at this moment he knew wana yandu kugari hano ufita ngahe amashyize mu faranga yiki se nanone kurangira shane mugende ntago mu ruhandangira wowe batesha umutwe ntibaba ntago abukikoze ku funda at this moment he knew bamwa wa gatatu mane tabaye nyankume kubagira bajya cyangugo niko musaza ntakandika abazeza yo tungirondo vamo ntabasaza turi kwandika vamo cyangugi wawo wakazehe at this moment he knew witwa etwa Shadrach nde Shadrach cyangwa mba Shadrach ukoraga iki bisanzwe azwa nakoraga iby'ubuhinzi n'usa kusa nibisambu ntaza kwasi ko wabuga ko aya igisambu ndegisambu ha ko musasa ah bwa ndegisambu ntanu mwana wanjye ubira gisambu na numwe ntanu cece va ku murongo vaho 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 ta ta akumwamba taha no kwavugire mu taha ata ntanyene wanjye ubira gisambu vaho ntanu nasose nanyokose no nabarokore nabarokore bose naga nabyizera vaho utangire telefone vaho genda genda vaho nawe vaho sani bisambu gusa Kongole Hano rero ntago tuje gutangira nga muntu ntanu bwo tuje gufasha abantu tuje gutanga akazi ko gukora mu matarasi urabyumva hanyuma araza kubyumva kazi nyambere hingofero nkari wo mpaya akazi ukaza wambaye ingofero umuntu uje kumpa akazi nako tujye kwandika abantu bamugariye ku rugamba cyangwa abantu babashije gukora ibintu bindashikirwa ku rugamba ntabwo ibyo byatuzanye hano tujye kwandika abantu bw'amatarasi kandi uko bigaragara gagara ko umuyobozi w'umudemobe ubwo uri umukinyo futubari kugambaye akabutura siporo ukina futubol kuramanika butura kuramanika butura bivuze ko uje gukina futubol vamo mu kibuga hariya ruguru ku mashuri gukina mu kibuga ku mashuri na futubol yawe bazikwamitabye yoboze nabene wanyu amakuru yawe nako ndabizi ko ari meze ko nkubona ufite ibigango eh waruvuye he ugazanye n'iki ushaka gukora iki ikintu cyari kinzanye aha ngaha narenje mu kazi numvise ngo bari kwandika abantu bazakora mu materasi ariko ahandura n'indurutse n'indurutse rubavu bazakora mu biki mu materasi ubwo tuzahuriye mu materasi rene bumva ntacyo oya muyobozi n'uko siko nabonye bose wabo babakuye muzakora mpabona abagaruye urayumva yaho rero umuyobozi hoya nawe ako kandi nahaguruka sugende nta kibazo ako kandi wabusizemo nawe ntabwo ari neza uko bajya batubwira ngo gukoresha ruswa mu gihugu ntabwo byemewe aheza mwijuru none si kari kuri ko ndi kubona uri kuvuga ngo aheza mwijuru umuyobozi ngaho ndakira uri kapitale w'abakora bose kapitale w'abakora bose umuyobozi urakoze kapitale ndagatsindiye nso akigoryo mwiza icyano fata franga ugende fata franga fata umuyobozi mbabarire nari niba kiri telefone za telefone za telefone kandi niyo nzaje ndavugira abakozi ndi kubabaza uko bimeze umuyobozi shyiramo imiyaga mpundi mbabarire naturutse ahandi gura nose ibyo bihundu bitanu kuko umuyobozi ntakizi yuko no kubesha bisa bitemewe nose no kamamagara yavuje kugiye kunkubita shakunya muri afranga yanjye mfite nagufashe na record nagufashe na record ndi kuguhereza amafaranga no bahamagara biraza kuba bibi ubundi naranyandika ntaguruka cyangwa njye kugutanga kuri ribu ko wafashe ruswa kugira ngo uhereze umuntu akazi kapitale w'abakozi bose deni byo nari nshaka amazina yanjye ni Pascal igira vuba ngende Pascal kapitale uzankora nubwo turi guhangana Pascal uzanyambura n'ibyo bampaye oya ntaguhaye agatipu ho gore kanga guhereza reka ngende igisigaye nahejo ku kazi mugende ndazi ko ntaho munsize nimo mutwa yo record oya record yo turayifite ahubwo nushaka kuzana umutwe munene tuzahita tuguteza ribe gaterwa amacu mu murovu nk'abateye so mu mutwe kumvuga n'ivuriri ngara kuri iri kumubwira